Yanjye umuze ntabwo nyasiga. Ay. Ntabwo nyasiga. Ko si uwo muntu noneho kakomanga nkunguruza 2:30 za mu gitondo, yewe gukomanga cyane urinde. Mwanditse neza. Mwaramutse. Muraho. Muri aho. Umugabo wawe niyo kumushaka. Ariko se banza usuhuze mbere yo kumbaza umugabo wanjye. Mushaka umugabo wawe. Ni karibu, winjire wicare, hanyuma njye kumubwira. Bwira niba hari yewe. Ariko se injira cyangwa utahe. Bwanakeye, mwamuri gukinga bwakeye kugira tutamubona bigende. Ariko se si inzu zacu dukinga? Ngaho ndebera umugabo wawe, nta nubwo nkuramo inkweto. Ni karibu muze Asanga mwicare. n'izi ntebe mwaraziguze mu mafaranga ganje mubujije, ariko ntabwo nyasiga nicaye. None se ubundi ko ntakumenya urava urajyayo? Ndakwibwira ntaza. Nta kibazo, reka. Wowe mundebere, ndi kwihuta, nshaka kuja mu rutoki rwanjye, ngiye mu kazi. Reka mubwire aze. Tebuka nyabu, tebuka. Akamara amezi 2, amezi 3 kumwishyuza kumva ko umuntu agiye kumureba iwe mu rugo, si ibyo byaba ari ibintu. Bara siporo karyoshye. Ubu umaze gusaza. Chéri we, ntabwo se noneho siporo z'iki gitondo. Mfasha. Chéri, hari umuntu wari uri kugushaka hariya muri salo. Hari umuntu wari uri kugushaka hariya muri salo. Umuntu ashakira iki? Anumvisha avuga, ntabwo muzi. Avuga ngo iki? Numvisha avuga ngo amafaranga, ngo ideni, mubajije anashushubikana ngo ninjya kureba umugabo. Ni amafaranga n'ideni? Mubwiye ko ntarongo. Ako chéri, ubu uragira ngo ungire injangwe koko? Namaze kumwemerera ko uhari. Abagore muri ibicucu. Ugira ubwenge. Umuntu aza yishyuza. Mbese njyewe nzi igihe waririye ideni? Ese inesi ideni kari inzoga yampayemo turi mu kabari undi. Rero ihangane uze umusobanurire, nushaka umujuriranye, ariko ureke kunyita injangwe. Si umusaza w'akagofero ukuntu. Ni uwo rwose, ni uwo wamumenya. None arahita, sinzi ko muva imbere arahita, ariko ni igitenge nkwereke, ni igitenge. Shaka igitenge, bambwiye ko mpari, shaka igitenge nkwereke. Gira vuba. Noneho akanamucitse kenshi, cyangwa kwitwa n'inkuba mukazwe n'iki? Hasi ubundi kenka yose atubwira ngo tunywe mu rugero, umuntu yifasha guhaha inzoga arazukopye agiye kuza kwishyuza no mu rugo. Ubundi se noneho igitenge ugiye kugikoresha iki? Uretse wambwiye ko mpari cyangwa wambwiye ko Nabimubwiye rwose ko uhari, mubwiye ko ngiye no kukureba. Wambwiye ko ndwaye? Ntabwo nabimubwiye, none se ko tutavuganye byinshi? Rero muri aka kanya mubwiye ndarwaye, ndarwaye, witonde. Reka kumira, ninde ubu warembye malariya yakwishe? Ndeba ko biri buze kumpirara. Abatekamitwe baragwiye. Oya, umva ikibazo, aranyishyuza inzoga se? Ngaho ngwino ujye kumureba. Reka tugende. Sari mwebwe. Ariko sha uragenda ukambura wawe uraza ku ngufu ukambura. Oya. Gihorere. Se kutitira. Nararwaye. Arwaye. Kuva cya gihe bagabo twasangiraga. Cyangwa Niba barambere ya bisi bakamvangira. None se reka nkubaze. Karame. Niba wararwaye, kutamenyesheje cyangwa se ngo ntumeho n'umugore wawe?